Muvandimwe wanjye ubara ijoro, uraho uracyakomaho. Ese Sekitende ararurangurara? Ararurangura. Ariko subiza wakumvise. Ndamwumvira, uzi ko umuntu anywa agakombe kamwe Mwiriwe akumva Sekitende. Sekitende, Sekitende. Mwiriwe, mwiriwe. Tabuka, tabuka. Mwiriwe. Yewe kwa Sekitende. Eh, Fabien, wowe uraruzanye se? Urwagwa ndaruzanye kandi. Ariko karabe kengetse. Karengere. Nziza ko udashyizemo amazi menshi. Narusogokeye. Aha, Umeze neza. Aha, ni byiza rero. 15,000 byanjye uzabimpa ryari? Bitanu, Kuko ubu ni ubu ni bitanu, 15, nibyo. Ariko ubu nayo mfite, mbese uruzanye naranguye izindi. Uyu yanansunikiye ndi bumuhe 200, ubwo se Uramuha 200? nta n'ikintu ndi. Agomba kuyama, njyewe ntabwo nanjye ndaranye. Ariko nta kibazo, we namuha n'icupa. Sinabonye se ari kanyota. Nta Namuha kibazo. icupa n'ubundi bikaba bihwaniyemo. Aha, nimuzikureho rero, muzikureho, muzizane mu nzu. Hambura sha, hambura. Hambura. Amafaranga uzayafata n'umunsi ni kuwa kangahe? Muzahenze kwa gatatu wowe kabyara we. Eh, nzayaguha kuwa gatatu. Ewe. Sekidende, Sekidende. Yewe, yewe, yewe. Yego, yego sha. Koto biteze. Ndaho sha. Kandi se ku ntebe bimeze bite? Oya sha, komera, komera. Komera cyane. Ii, burya njyewe Fabian yantumye amafaranga. Fabien se yabaye iki kandi? Arusha, umva, inka ye yapfuye, yavuye mu mwobo sha, inka ye. Noneho arashaka kugira ngo veterineri azarebe. Ni wowe yatumye. Na ninjye atumye, ahubwo gira vuba, ngirira vuba, ngirira vuba. Reka nyaguhe. Eh, Nugihakana. Ntabwo nzakwihakana, none se suzi ko ndi inyangamugayo sha? Ni 15. Cyakora ni n'inshuti Rwamani yagize neza, ntabwo yahura n'ibibazo ngo ntagire. Reka banze yabare kuri Yabare vuba vuba. Umeze nk'umuntu ufite ubusambo. Wapi, nta busambo wangu. Ibihumbi cumi na bingahe? Na bitanu. Ubimushyikirize. Sawa kabisa rwose, urakoze, urakoze. Ihute. Umunsi kandi ubwire yihangane. Sawa, sawa. Yewe kwa Sekitende, mwiriwe, mwiriwe. Uretse ko Sekitende. utazama. Nje kureba amafaranga. Yewe. Uzagira Yaba Fabian. Si wampaye kuwa gatatu? None se kunzo ntabwo ari uwagutuye? Se ko ari njye waguhaye inzoga? None se ko mwaje muri iki kumwe cyagiye umunsi mugihe yavuze ko inka yawe yapfuye? Amafaranga yanjye. Ndayahaye ku ndobo yakuzaniye. Nta bintu byinshi. None se njye Inzoga yari isi. We yavuze ngo wamutuye kandi wari cyagiye mwari muri kumwe, ariko Ubu nzamugenzi. ari muri kumwe wavuze ko ari umukozi wawe. Nk'ubu nk'ubu. 15 nabimuhaye rwose. Twarwanira ku Yarambwiye ko muhanda. inka yawe yapfuye uri Ariko kugira ngo uyitabaze. Ugomba kuyama, nta byakodo. Njye ntabwo ko mwari muri Ubwo ni kumwe. umukozi wanjye, ariko ntabwo Ibyo ntabwo bindeba. ashinzwe kunyishyura. Mugende umunzanire noneho abihakane. Nk'ubu Genda umunzanire abihakane. Nk'ubu umufashe, mana yawe. Uriya si kudora n'amafaranga yanjye 15,000. Sha, namukubita, umva kodo. Fabian, amakuru? Amakuru yawe? Ni sawa, sawa. Umeze sawa? Eh. Ngaho mpereza. Ndakuraze, ndakuraze. Wagiye kwishyuza amafaranga yanjye nayagutumye. No, umva, ku izina ry'Imana, umva, aya mafaranga nayo yampereze, yampereze, Ayiwe, undabare cyangwa nkabyice. 15,000 byanjye. Umva, mundabare, mundabare cyangwa nkice. 15,000 byanjye. Mundabare cyangwa nkice we. Amafaranga yanjye, amafaranga yanjye, amafaranga yanjye, Ukiranuka. Mujye mbarebe cyangwa Njyewe nta mafaranga. Njye numva mukareke nkice. Mukareke nkice, njyewe mukareke nkice. Mukareke nkice. Nakwita ahubwo. Kiriya kigamuntu Fayirani cyari kinyishe pe, usibye ibyo kwihagararaho yaranyishe pe. Sha, ariko njyewe nanjye nishyika mu rugo nshobora kuza gutikura ikigore ki. Sha madamu kabisa, madamu. No, no, no. Mama, bahoze uririmbira mu cyumba se? Mama, mama, kandi. Njye ngwana nabi, ngwana nabi sha. Musaza wanjye amuha iki koko? Njyewe n'umujinya ndumva unyishe, ahubwo sunda iki koko.